tubahaye ikaze kuri Diaspora Plus 250. Murakoze cyane Diaspora 250. Ni cano yanyu tukogira ngo tubwire umunsi wagenze gute uyiride. Umunsi wagenze neza twishimye cyane. Twagize iride nziza cyane cyane nkatwe tuba mu mahanga nkaha. Iyo twahuye n'abavandimwe tugasangira iride aba ari ibintu by'agaciro cyane. Salamu alaikum muvandimwe. Wa alaikum salamu alaikum. Baba babita nde? Anitwa dufatanye isa. Wabarutse natutse mu gihugu cya Finland. Iride yagenze neza, yitabiriwe n'abantu ku kigero gishimishije. Byadushimishije kuba twakongera guhura n'abavandimwe n'inshuti hano. Wabibonye ute abasilamu bo mu Bubiligi babakiriye gute? Alhamdulillah, batwakiriye neza. Twabashimira cyane, bafite ubuvandimwe bukomeye, jama ikomeye. Batwakire neza cyane kandi twanyuzwe. Twishimiye kubana namwe nk'uko hari umuvandimwe watwakiriye hano iwe mu rugo rwe. Wabonye ko ari ibintu bishimishije urubyiruko tugahura na none. Natwe twishimiye kubana. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bonne Idriss, wabonye gute iride yo mu Bubiligi umwaka? Iride uyu munsi yagenze neza cyane nk'umusilamu utuye hano mu Bubiligi. Iride twayisangiye n'abantu bavuye amahanga yandi batatuye hano mu Bubiligi. Twasariye mu ngoro yacu bwa mbere. Abana bacu bishimye, ingoro yacu twaguze nk'abanyarwanda batuye hano. Usanga byari ibintu byiza cyane. Kuri iyo mpamvu byanshimishije cyane, ni nk'aho byanyibukije iminsi mikuru twagiraga turi iwacu muri Afurika. Nuko byagenze. Ni nk'abandi bo muri Afurika bakwifuriza iride nziza? Muri Afurika nifurije abavandimwe n'inshuti n'abandi benshi nk'abanyarwanda muri rusange. Nkaba mbifurije umunsi mwiza kuko wagenze neza, twebwe watugendekeye neza hano. Ndizera ko nabo wabagendekeye neza nabo. Twishimiye kubana namwe hano. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Nishimiye kuba nguhaye interview nka mukuru wanjye. Kuri ino ride y'umwaka wa 2022 bihwanye n'umwaka w'igihumbi 1983 wa Kiisilamu, wabwira icyo abanyarwanda kuri uno munsi cyangwa abantu batuye hano mu Bubiligi? Icyo nababwira ni ukubifuriza kurangiza igisibo neza. N'umunsi n'umunsi wagenze neza wa Idi Fitir. Nkaba nifuriza abantu bose sekitari baturuka i Nyamirambo mu Bubiligi, bifurije iride nziza. Hano twishimye. Kimwe mu kintu cyabaye kimeze nk'igitangaza ni uko n'umunsi twasariye mu ngoro yacu, umusitsi twaguze nk'abasilamu baturuka mu Rwanda. Ino sheni wayibonye ute ukimara kuyibona? Kuri ni ikintu gishimishije, ni ikintu gishimishije cyane. Ni imirongo mwashyizeho uzatuma duhuza abanyarwanda bari n'ahangaha mu hanze muri diaspora n'abanyarwanda basigaye iwacu. Ni ikintu gishimishije cyane. Hari nk'ikiganiro turi kugusaba, ese mwazakiduha mu gihe kizaza? Nta kibazo, ikiganiro muzakibona inshallah. Twishimiye kuba tubanye namwe muri iki gihe. Nishimiye kuba ngiye kukubaza ibibazo. Uyu munsi wa Kiisilamu wawubonye ute muri uyu rusange? Ni umunsi mwiza cyane. Abashaka kwifuriza abasilamu bose Idi Mubarak, ari abangaha i Buraya ari nabo mu Rwanda. Iyi sheni uyibona ute mu gihe kizaza? Iyi sheni ni nziza cyane, byanshimishije ko ari sheni nari narayumvishije ntarayibona, ariko ni sheni nyine y'abavandimwe Amani na Namza. Bikaba byanshimishije cyane. Tugukeneye ibiganiro byubaka sosiyete. Nzabibashakira rwose kandi nzabibaha. Hari nk'abantu bo mu Rwanda waba wifuriza ino ride? Hari abantu bo mu Rwanda nshaka kwifuriza iride. Hari umuvandimwe wanjye Kamarade Yasin n'umudamu we Kanyange Harima, n'abandi bose b'Inyamirambo nkumbuye ko nabifuriza iride nziza kandi ibabere nziza. Murakoze cyane. Asante. Salamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tubifurije iride nziza.
nziza mu bubirigi tukaba tushaka kubabaza mwayibonye gute radio mu bubirigi radio yagenze neza ndifuriza njyewe iragi nziza umuryango wanjye umudamu wanjye n'abana banjye murakoze cyane salamu alaykum welcome salamu atumba iragi yagenze neza twagiye gusari ubano turi muri barbeque urabona abana barakina hariya bimeze neza ahandi imbere turimo gukora barbeque urabona ko ibintu hano bimeze neza cyane urabona ko ibintu bimeze fresh cyane bimeze neza cyane idi mbaraka assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh bo iraidi wayibonye te mu birege hano mu byukuri uyu munsi w'iraidi watugendekeye neza muri rusange abo basiramu bano mu bubirigi siye igusa twagize n'igisibo cya Ramadan cyiza iminsi 10 ya nyuma twabashije kwikorera muri markazi yacu shashya twakoreye mu itikaf twabashije gukora ibihagararo byose twakoze taraweh tahajjud antukabya tugendekeye neza ifutari twaririye hamwe twabanza gusari taraweh nyuma tugasari tahajjud tugasangira ndaku tukahava tumaze gusara rifajira mu byukuri navuga yuko ku kwezi kwa Ramadhan n'amarikazi yacu yaziye igihe twagerageje kuyibyaza umusaruro kwa twagerageje kuba preza kugaragara muri marikazi yacu mu bintu twakishimira nicyo kintu cya mbere cyaba kirimo nk'uko namwe mwabibonye marikazi yacu yabashije kwakira abantu benshi aho ikindi gihe twakunda kuba turi mu zindi nzu dukodesha tubara iminota tubara amasanga aratugendanye ni ikintu cya mbere twamaze gushimira Imana kuko uyu munsi waturyoheye kandi uracyakomeza ni nk'ubu ngubu twakiriwe n'umuvandimwe hano ariko hari abantu bo mu Rwanda ushobora kwifuriza iraidi nziza wenda donc turi famille ni abantu twakuze tubana turi kumwe n'urubyaro rwacu abandi bose ni abantu twakuranye donc ibyiza biracyakomeza n'ibyishimo twishimiye kuba tugiranye nawe ikiganiro gitoya nta bantu wa precise aho waha wakwifuriza ibisero idi nziza mu Rwanda abantu nakifuriza idi nziza ubwambere mbere na mbere nahera kuri famiye yanjye ngiye nkomoka kwa Kavamanga Muhammad abavandimwe bakomoka kwa Kavamanga Muhammad mu muryango wanjye wese mbifurije kugira iraidi nziza mbifurije ko Imana yazakira ubusabe bwabo bakoze muri kino gisibo cya Ramadhan inshuti n'abavandimwe abo twiganye abo twakuranye mbere na mbere navuga yuko nibagiwe n'umubyeyi wanjye nawe aracyari mu Rwanda mama wanjye umbyara bashiki banjye barumuna banjye nabo mbifurije kugira idi nziza muri rusange mbasabira yuko nyagasanye azakira ubusabe bwabo bakoze muri kino gisibo cya Ramadhan murakoze n'abashimiye nishimiye kuba ngiye kukubaza iraidi wayibonye gute muri rusange mu bubirigi hano mbere na mbere ndashimira Imana ko yaduhaye umunsi mwiza w'iraidi antuka iraidi yagenze neza hano mu bubirigi twasangiye n'abana bacu dusangira n'abavandimwe baturutse hirya no hino mu Faransa mu Budage mu Bwongereza alhamdulillah turashimira Imana kandi iraidi twagize n'umunsi mwiza wayo hari izuba tukabyagenze neza twishimiye kuba turi kumwe n'abavandimwe tudaherukaga tugatumaze igihe tutabonana nabo muri make iraidi yagenze neza gusara mu musigiti wacu twiguriye ubu ngubu mesaje watanganiye ikintu cya mbere ndashimira buri munyarwanda wese umusilamu umusilamukazi abasilamu bari hirya no hino ku isi abanyarwanda aho batuye hose badufashe muri iki gikorwa cyo gushaka amarikazi yacu ni igikorwa gishimishije kandi gihesha Imana icyubahiro Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Imana ishimwe kandi nisingizwe iteka ryose kuko abanyarwanda b'abayisilamu bamaze imyaka myinshi cyane mu Bubiligi ariko Allah yageze aho ibyifuzo byabo amadua yabo arayumva aduha ingoro yacu ingoro y'amarikazi twasariyemo bwa mbere iraidi ya mbere yabaye izira ahantu heza izi muri karitsiye y'abasilamu ni igikuru cyo gushimira Imana cyane cyo gusingiza Imana mbese turusho no gusenga Imana kuko Imana ishaka gukora ibitangaza mu gihe wowe ubwawe utarizi uko Imana ishaka gukora icyo kintu ni nk'icyo wabwira abasilamu bo mu Rwanda wifuriye ubwayo iraidi abantu bafite mu Rwanda ni nk'abandi precise
Bega mbere ndashimira abasiramu mu Rwanda akora abasiramu mu Rwanda kwakoze fundraising y'inzu ingoro y'Imana badufashije aho bari hose sadaka yabo yarageze kandi Allah azabukubire ibyiza ku musimeruka ibyo byiza batanze Allah azabatubire ku musimeruka bisho ku izina mezani yawe ibyiza abasiramu mu Rwanda mbere ndashimira umuryango wanje famiye yanjye iri mu Rwanda yose idahora kunsupportinga mu bikorwa by'Imana n'abasiramu bose abagirani inshuti abavandimwe bose ndabashimira cyane kandi basaba ko bakomeza gushikama ku dini rya Allah nk'uko Imana ibidusaba dukomeza dusenyera umugozi umwe hari n'abasiramu bavandimwe bacu bari muri Canada badufashije kugira kuri ingoro nabo bari muri icyo gikorwa cyo gukora fundraising yo kugura ingoro yabo saba abasiramu bose aho bari natwe ko twabasupportinga tugira inzu z'Imana abanyarwanda twese tujye twishimira ko ebana ngeze mu Budage ngiye mu nzu mu ngoro y'abanyarwanda ngeze France ngiye mu ngoro muri Marikazi y'abanyarwanda ni ibintu byiza kandi twese mushyigikirane muri urwo rwego kugira ngo dukomeze duteze idini ryacu imbere na kistire yacu aho duturuka murakoze kongera ikiganiro nawe murakoze cyane assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa rahmatullahi wa barakatuh idi mubarak takabara allah mina aminkum nishimiye kongera kukubaza ibibazo bigira ati wabonye iride gute uyu mwaka wa 2022 naam irambe ndashimiye imana nkaba ofite cyo navuga ko inadi y'umwaka iride sa nk'ifite umwihariko wayo kuko ni iride yambere tubashije gusengera nk'abasiramu ba hano mu Bubiligi ndetse n'ibihugu bidukikije twabashije gusarira ahantu hitwa ko ari ahacu Marikazi yacu nk'abasiramu si tubava muri komunite y'abanyarwanda bikaba byari byiza kuko twabashije guhura twese abasiramu hano mu Bubiligi mu Bufaransa mu Bwongereza n'ibindi bihugu byaba bikikije Ububiligi kikaba cyari ikintu cyiza kandi ubona gifite umwihariko kuko n'ubwa mbere kibashije kuba cyagerwaho ni nkande wakwifuriza iride nziza bo mu Rwanda nifuriza iride nziza mbere na mbere umuryango wanjye uri mu Rwanda n'abasiramu bose bari hano mu Bubiligi muri Europe ndetse no ku isi yose ni shene ifite mu by'ukuri hari komunote nini cyane y'abanyarwanda baba hanze y'u Rwanda mu ntara ya gatandatu nk'uko dukunda kubyita ni benshi cyane kikaba ari igitekerezo cyiza cyabo cyo kugira ngo byibuze nabo babashe kubona aho bahurira urubuga rwabo babasha kuganiriraho babashe kongera gusabana n'imiryango yabo n'inshuti no kwishanja amayide n'abari mu Rwanda donc yabaye ni nk'umuyoboro wo kongera guhuza abanyarwanda bari hanze y'u Rwanda n'abari mu Rwanda ndabona mu myaka iri imbere rwose izaba ari sheni ikomeye cyane ikurikirwa kandi ibasha guhuza abantu murakoze cyane kuduha ikiganiro murakoze namwe assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh nishimiye kuba ngiye kukubaza nkubaza uko iride yagenze wayibonye pe iride hano mu Bubiligi yagenze neza turi kutwa turi kumwe n'abavandimwe na famiye n'imiryango yishimye cyane kandi biracyanakomeza ubundi ride ni Mr. 2 Imana ni dufasha nk'iyo Mr. 2 izagenda neza ubundi twinjire muri sitati inshallah niba nk'abandi wakwifuriza ride nziza cyangwa no mu Bubiligi cyangwa mu Rwanda ndifuriza ride mbere na mbere umuryango wacu wanjye n'umuryango Kaitani n'abari hirya no hino Canada mu Rwanda n'umuryango wacu uri mu Rwanda iti mbaraka urakoze cyane kuba tugera n'icyo kiganiro amin sawa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh iride wayibonye te uyu mwaka nayibonye neza alhamdulillah byari bimeze neza abantu famiye yose iri aha twishimye twariye alhamdulillah ni bande bakwifuriza iride nziza abantu batafite ahantu ho kucyama ibintu batafite ibintu byo kurya abantu bese abantu bashaka kuparticipe muri Ramadan murakoze cyane mukibazo nam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh umunsi w'idi wo mu Bubiligi wabonye gute namuka ku giti cyanjye umunsi w'idi wo mu Bubiligi nabonye ari umunsi mwiza cyane umunsi abasiramu cyane cyane abasiramu tuzibanye kuva tukira abana harimo inshuti umuryango mbese ni ibintu babishimishije en fait ni ibintu babishimishije urebye kareba mu yindi migi nkaho nuruka mu Hollande
za Amsterdam za Rotterdam Den Haag nago bimeze gutya kugira ngo ubone abantu muvugururi mirimwe mujya gusaba imwe bahutubi imwe kwanza cyo kintu cyambere cyo kigoye ari kubije nkanga mu biri gikoza gusengana nabandi alhamdulillah umva cyo kwa umva yo hituba mu kinyarwanda ukakuryohera ukaganira nabantu kandi nabantu mutaye munaherukanye ndese niki ngihambaye mese ngiye niko nabyumva mese kubyo nshishigaza no warewe wese ufite ubushobozi wawo baza Itali za Finland zae bavandimwe mwajya muza gusengera anga ya ID tugasangira nabandi nk'ubu twaje ku musirama dutumiye anga tuje kurya utunyama iki tuganire nabantu bundi ya bigende neza ni nk'abandi bakwifuriza ID nziza mu mu Rwanda cyangwa hano mu Rwanda bambe nifuriza ID nziza famiye yanjye abankomokamo bataka kuri Jordan mwese murayizi ya inshuti umuryango nabandi tukuka ku muryango umwe n'inshuti zina za inshuti zanye nyinshi zi mu Rwanda hano mu Birigi harimo famiye yange harimo inshuti harimo nawe amani nabandi bose mbese abasaba bose muri rusange afite cyane ndishima cyane kumwe mu city bafite mwiza baguze munini cyane alhamdulillah imani bongerere ababikoze wacyo gitekerezo cyo kubikora amen ndakekereza yuko mu gihe kiri imbere Allah natushoboza tukaduramo twese abaturitse imihanda yose Europe yose tukatumira nabandi bavuye za America za inshallah bizagenda neza cyane inshallah twishimiye kuba tugiranye ikiganiro assalamu alaykum.